y'amahoro. Ubushize Gatsimbanye yavugaga ko afite uko azabigenza maze imitungo ye ntitezwe cyamunara. Ese yabyitwaye mate? Kurikira iki gice. Igarura amajwi. Nugurabije. Kuva kera twabuze icyo twakora kuri iki kibazo. Nabiburiye he? Kirakomeye. Dukomeza kugira ubwoba bwo kubitangaza pe. Nawe reka kutwotsa igitutu. Nawe urabizi ko utavuga ijambo ngurumoye bakureke. Wakangisha se kuri umwana. Mbege uko mukomeza kugishira niko gikomeza kugenda kikomera. Buse mwebwe ntimubibona. Ubu se umunsi babimenye babibwiye n'abari hanze. Murumva bizagenda ute? Sakubwira Mbege muzajya he? Ariko mana yaje ndumva nshatse kujya kwihagarika. Abiju urumva kuko twahingutse ibyo bintu kwa animateri uzi ko yatubarije amafaranga tukavuga ko ariwe twatoraguye bakadushima ngo turabana beza gusa bitugeza habi pe. Umvaga ko ntabwo guhishira ibibazo muri mari byo bibafasha. Murumva kuba mwarinjijwe mu bucuruzi bw'urumogi na kanyanga mukwiye kubivuga kuko birababangamiye. Ubwo se nimubibona ko so wamugana ariko Abiju duherekeze tujye kubivuga. Niwumva se ubundi namahoro ari mu guhisha iki kibazo. Ariko ngiye mfite ikibazo kihese kandi biriya bintu bete bigira ingaruka zikomeye kuri mama Yusufu bakaba banamufunga. None twe kandi natwe ntibitugwa neza bitugwa amahoro. Ariko noneho gakuru ubundi se ubu nibwo bibaguye neza. Reka nanjye ndumva ndemerewe kubw'urumogi ruri mu kigo nigamo. Umva muze mbere ko tubigenze. Ariko sheri uvuga ko bizajya bidusaba guhunga iwacu n'iwanyu koko tugaterera imisozi kugira ngo tuganire koko. Babazi sheri Karame ibi byose birava ku rugango rw'imiryango yacu. Si byose sha nigeze aho twirukanse imisozi yose ariko ubundi Karame ko najyaga numva bambwira ngo urukundo rwatsinze urwango none nkaba mbona ahubwo twe dukundana bitukomereye kubera urwango rw'abacu. Sheri mubaza sheri izina ryawe rivuga abana bakundana cyangwa ni abana bangwa? Ngira sheri Karame ngaho nawe hitamo. Gusa sheri waduha zone neti hagati ya Rwejuru na Ruhiza abantu tukajya tuhaganirira aho kugira ngo uru rugendo rwose ruzajye tujye gukora urugendo rwose tuza kuganirira hano. Byoroshye pe zone neti se shaho n'ubundi batugaho bikaba birebire ahubwo se sheri uziko uyu musozi nawe ureberaga kure none nkaba mbona ari munini mu buryo ntabitekerezagamo. Humura sheri humura tugiye kuhagera. Bebe ahubwo akira amazi ubanza usome. Shaho urakoze banza usome rwose. Ariko se sheri Karame ahubwo ndashaka ngo mu bintu byose tuganirira ahangaha umbabarire umbwire ukuntu nazahura na babana banyishije mu nkambi. Hura nabo se shaho sheri wanjye bizakunda gute koko? Byashoboka ariko ubuse bizadusaba kubazamura kuri uyu musozi koko. None se papiya Karame hambwira utyo oya yegaye yego tutakime ni guture ku mwana akiha gahunda ashaka. Umvara kuva aho twari tugiye gukubita yambwa ngo niyo kwa Gatsimbanye yakabura kwegera yararakaye bikabije ku buryo nta kintu akimbwira no kurya nahema. Uravuga ukuri mbabaza arakara nabi buriya yamaye nka data. Nagize ngo nibwo yabonye ko ibintu biri seye numva azahita bireka none yarakaniye. None saramutse amusanze ko twaba dusebye icecekere papiya intego yacu yaba yizambije rwose. Icecekere papiya twaba tubaye imbwa n'ukuri kw'Imana. Gusa uko byagenda kose aho kuba ba mwana na Gatsimbanye n'ukuri kw'Imana nahitamo nkahungira ahandi n'ubundi nta butaka budahamba. Ariko se ni gute umwana tunanira? Reka twiga ubundi buryo twamuca kuri abantu kuko urukundo rwabo rundya ahantu njye ndumva rurimo ewe. None se papiya ngira inama nk'umuntu w'umugabo ubu nzafata inkoni nkubite kubita agakobwa. Oya mbwira rwose mbwira ikintu cyatuma tumuca kuri iriya mbwa akamuzinukwa. Nabo ko bigenza niwe nyirarume.
mayoso yego numva ifunguye cyane none washyizemo iki noneho urabona atari urubogobogo rwose kanyanga yari ya kera uzi uko yisumagaho ukitsamura nk'intama ukunda ye ariko wagira ko amashyengo kiduhe we aya mashyengo se ariko ubwo ibyago nagize ahubwo ibyo byose kandi wageze ntukagira imana dore ninjije abana muri bizinesi yo kugemura imboga za bob hariya mu nkambi no mu Ruhiza none rwose ubu barampombeje ntiwareba ngo barazifashe bazifungira mu kigo kandi ntibarabimenya kwinyi ngo wagemuraga mu mayoso ariko nawe ntukaba umubabiloni babiloni gute se ko ibyo ntabyo nzi uzi ko uri umurezi arandenganya rwose ubwo ntuzi ko agatabi ko ku mugongo w'ingona ariko tukita ngo tutarabura se bavuga urumogi mama ntawe nizeraga koko nanjye byaba byancanze ni ukuri pe ahubwo mbwira niba tutafatanya ukajya urunjyanirayo tugakorera ayo mafaranga ubu ni sangahe mbaba ubu ni ryari ariko ubu iki gihe uba uvuye heko mbwira ndi kwibaza niba ndi nyokoromeye cyangwa hari icyo nagombaga gukora nakoze se muyo ko mbona umbwira nawe umva ngiye kuzicwa n'umwishwa wanjye koko gute se kandi ubu bagiye mu nama zo kundimbura ntabwo nshobora ngo simbizi ariko muribeshye ntacyo muzantwara ariko se muyo ubu koko kundenganya nakoze iki mbaye naranabasuhuza none muranyuka inabi koko muyo nyobe ko nzazira akagambane kawe ra ntabwo nakugambanira vuba nonaha niba udashaka kunyumvira ushaka ahandi ujya cyangwa ushaka ishitingi yawe isikiwe ariko muyo ubwo koko muzageza hehe muta umwanya wanyu wo gushaka imibereho ubundi wakagombye gushaka icyo ubugiraho aho guhora mu rwango gusa no kurwanya umwanzi nako ni akazi ntabwo ari akazi ni akazi ndavuze ngo hano ni iwanjye ngomba gukora icyo nshaka ndabizi shaka ahandi urara nona ndabivuze njye soronga sinkina abiju wakoze kuba uretse kwihutisha kujya kuvuga iriya gahunda y'urumogi twashyize mu gikarito kiri mu biro bya diregiteri rwose erega natwe si twe twarushyizemo twari twarushyize mu bikarito byo mu ishuri ngo nidutaha tuze kurujyanira abakiriya ba mama Yusufu rwose maze umupurante araza aterura cya gikarito arakijyana kwa diregiteri ibyo ari byo byose nimwe mwatumye urumogi ruza mu kigo sibyo yego kandi ibyo mwakoraga byose mwabikoraga mwihishe bishatse kuvuga ko muzi ibibi byo gukoresha ibiyobyabwenge rwose turabizi kandi mukanamenya ko bitemewe erega abiju twashutswe n'amafaranga ya mama Yusufu uzi ukuntu yanganaga yaduha bituma twemera kumutwaza imari tutazi ko bizagira ingaruka ibi bingaragarije ko hari abantu bagishuka abana bato bakabakoresha ibyaha bitandukanye bose barahari abakobwa bakabasambanya abahungu bagakoreshwa bakwirakwiza ibiyobyabwenge kandi ntitwaharanira amahoro rero tudaciye ibyo byose biyangiza byaba bimeze nko gucana buji mu muyaga wa serwakira ariko se urumva twe twabigira gute kuzi ko hafunga benshi natwe turimo kugira ngo ukire ikibyimba cyahishije rero urashinyiriza ukagikanda utibabariye muri ako kanya kugira ngo ejo uzabeho neza utababara ukiretse rero kigutera izindi ngorane zikomeye umva mureke rero njye kubivuga sabi nako bije n'ubundi sinigaga navuye mu mahanga njye niba ugiye kubivuga ndava mu ishuri ntorongera njya kuba mayiwabo mu mujyi abije ureme uragiye Mbegeti yiyemeje kuva mu ishuri niba abijuru ataretse kuvuga amakuru y'urumogi ruri mu kigo abijuru si ukuntu muzi arareka kubivuga naho ubutaha iki gice mumaze kumva cyanditswe na Bisangwa Nganji Benjamin hano mu karere k'ibiyaga bigari